Gwenye ubundi nirwo rukirigita abantu bagaseka. Umugabo rero yarafite umugore. Ariko uwo mugabo akaba yarazwa akantu kakagezo ariko umugore wari uyizi wari yaranabihishe. Yego. Kuko bamara kurya ku mugoroba bajya kuryama umugabo akabyuka akaza kwiba ibiryo byasigaye mu nkono. Mu gitondo umugore yabyuka agasanga nta birimo. Yabaze guseka ari wowe tubana hano. Mwego mutangiye guseka. Urwenya bikiri rubisi. Ari wowe tubana hano ibiryo ubundi ubwo ni imbeba. Umugore ati buriya rero imbeba ziri hano nazo zaranzengereje. Aratuza. Bwa kabiri biba gutyo. None ubwa gatatu aragenda agiye kubaza abandi bagore ariko se ngiye mu rugo ndateka namara kurya ku mugoroba ibyarayemo simbisangamo. Batirere katukurangira umuti we ntuzafata akamashuko niko gafata imbeba. Wowe uzagenda uteke murye nimara guteka ufate ya safuriya ni ufate ya safuriya uyishyiremo amase hanyuma mujye kuryama. Imbeba kuko niyaza uzabyumva izafatwa uko byagenda kose. Icabasi muri ya mase. Ubwo rero umugore yaragiye yashyiramo baragenda bararyama umugabo ko yabimenye arabyuka aragenda noneho yumva si ibiryo yari ubugari umugore ati subaye aterega mvuye hanze nk'inkojeje umurizo mu kanwa. Reka ati nk'ukojeje umurizo mu kanwa ati ubwo nta kabuza uriye amase. Atubwo nta kabuza uriye amase. Yaje kugira gute yaje gufatwa. Ase ubwo ahubwo ndibaza niba ari amase imbavu zanjye we ubwo gari umurizo n'ikino ubwo ko ari umurizo iyo yiza kumukozamo nk'ikinono. Umugore nawe azi ubwenge we niyo yashatse kugaragaza ko amase ari we yashyize bavuze ko nta kabuza uriye amase umurizo w'inkugo nyine ubaha amase. Yo baza kuba nanga bafite amahirwe yagize yo baza kuba nanga bafite se yari bisobanure ko inki mukubise umurizo ihuye. Ubwo yagendeye ku ariko yabihari yabidahari n'ibyabujijwe ko imbeba yafashe. Niko ye umurizo imbavu se ariko wibuka neza ko nta pièce de rechange z'umubiri zibaho. Rero kuri kumpa urwawe ubutanza guha urwaye ako kantu. Aha twagiye rero kuri Justin nk'umunyarwandakazi cyangwa wasanga uri n'umurundikazi cyangwa sobanura neza wamenya ari ibiki mu Gifaransa ni Justine